Vamos no vídeo. Ibishiki byacu mu murimo byifashe te kare ugomba guhinga. Yiwe numvise ngo nyere musu byiba kandi sha nabo mwapfa kumufasha. Ngonde. Kukabwa ngo nyere musu kare yemwe bitenga ku bitacu no gebye. Kibi bisheke. Ibi ntago bishoboka. Ntago tugomba kujya dushyiramo amafumbire, dushyiremo ibi abakozi ngo ndi turangira ngo tugomve ngo ibisheke babyiza. Niko. Usiko hari uruganda jewe na nari ndi gupanga gukora isukari, urumva? Ibishiki byacu kabyaza umusaruro. Ibi ntago bishoboka rwose. Ntago bishoboka hano mu rugo rwa. Ara ntabwo ari mubiki. Muri mubiki. Cyaje byihoreye rwose ngengo ibishiki ngo barabyize. Niba muri kwibona amazi byabaye. Iki? Hari apa umukino witwa ibishidofu. Uri mugenda rwa. Mupfumu. Mupfumu ari bwo. Aho turaje. Mupfumu ishidofu. Umva, tugomba gufata mu mutwe ibishiki. Ufumbere kiraho na abakozi. Abakozi. Tushaka kugenda ukamutwe. Ndabarangira hose. Eh baba we mana yacu. Umva reka tugende. Reka tugende. Icyo cyo ni sa. Gose umuntu yamari bisheke ngiye kumufunga ntabyo ngiye kuruka. Nese wagiye kumupfumisha idofu kakora hitarika. Idofu nuwahi. Eh uraho utamuzi. Tugende harayi ya mukwere. Tugende tugende. Mukeyi. Come on, mana wacagwa igishwe imwa gose ndukuntu nibona muganga gose bwa bitufashemo uyu mwana wacu baramurose uyu muhungu wacu ariwe cyonye kirabanje nyabumfashe mwuka ariwe nka ni umuvuga ikibazo ufite umwana wacu aragwaye we nuko ugiye ngadufara tujya kujya kwabona biramufashe ajya kundakwerera abandi we ntaga kundakwerera cyane Nese katakara cyagasambiri z'ijoro honye. Aba mufite ibibazo mu rugo iwanyu. Ibibazo yemeza gucyo se. Abantu bajye baza kurari iwanyu. Baza kurari wacu baje kugirute. Ndabya kari baba. Ndikubibona. Ndikubibona. Ayiwe, haramatura mudaheruka gutanga. Amatura ameze gute? Haramatura mudaheruka gutanga. Uyu mwana arakira nabibonye uyu mwana arakira. Arakira. Koko sara uragenda uba urabaga ihene ayiwe urabaga ihene y'ikibamba ifite amabara y'umukara n'umweru ihene ishashiza cyangwa ni impfizi koko nyawe urabaga igipfizi igipfizi kandi n'utunaguze ayiwe yego mubyeyi ntabwo nujya kugucura kandi uzagaruka kwitura tuzabacana uzagaruka kwitura ikimasa gifite amabara nga yesu uzagaruka kwitura ikimasa cy'ikibamba ayiwe we nacyo nuko uzaza ryari ngani mugende nimwihute Ni hute. Hanyuma mwebwe mushaka iki hano? Twebwe dufite ikibazo. Ufite ikihe kibazo? Dufite ikibazo ibisheke byacu barabyibye wa muntu. Ibisheke? Ibisheke ni umujura ubimaze? Umujura ubimaze rwose.
ukaba wifuza kwa mujura twamukorera iki yifuze kwa mujura yazaza gahita fatigwa mu kugishaki nibyo ushaka nibyo nshaka tukamubona ingawo ni mwe mwitonze kandi atagira uvuga nigishashe abakuru barabimbiye ndikumubona urabona hariba se ndikumubona mu yamazi ndikumubona mu bisheke byiza harimo umujura bita ndikumubona bamwita remus harimo umujura bakari ibisheke azafatwa namubonye kaze mbabarize abakuru barambiye abakuru barabimbiye barabimbiye ngo mugomba kubaga inka muzazana inka hano urumva kandi mugomba gutanga ibihumbi ijana mukabizanira hano kugira ngo uwo mwana akire uwo mujura mugomba kumufata bitarenze ejo kuko ndamubona buri munsi agomba araza buri munsi araza ariko mugomba kumanza kwishyura amafaranga hano ndabaha umuti n'ibihumbi ijana mukazaza kwitura ikimasa yafashwe n'ibihumbi ijana ndaguha iki kintu wagira ukimanika hagati mu murima ikiragero kimanika hagati mu murima naza nagifata azafatwa nugaruka rero uzazane isake y'isunzu isake nini y'igisunzu ifite igisunzu gihengane n'igishashi azafatwa kandi mutahe abakuru batabafata nta kibazo gusunze nimutahe muzagaruka cyanze kandi kure nigende cyanze kure kure nafashwe yewe agikoze harafatwa arafashwe kabisa